Yanjye nitwa Kirindazi, mba mu nzu yanjye nyine muri ghetto, ndi umupangayi. Ndangije amashuri yisumbuye ariko nta kazi ngira. Nakoze imishinga myinshi yaranze. Mu kwezi gushize nihangiye agashinga k'ubutekamutwe muri Nyabugogo. Naraye kwa Kabuga gatatu kandi ntacyo kurya mfite. OK, gahunda ni ukujya gusaba. This one na original Afro Gbadu. Niko nyabo, mwadufunguriye? Bafungura inzu yanjye mwafashe kuyoba? Oya, ntabwo ari ukudufungurira inzu, ni ukudufasha. Eee, se ni ukugufasha? Ngaho zana ngufashe, wihute ubanguke. Ejo bundi hari ikijama nigeze gufasha ibintu by'ibitoki, kiragenda giherayo. Nari nzi ko kigiye ku bwiherero kandi kigiye mu kabari. Ubigire vuba, niba ari ukwituma ubanguke ufate ibifurumba byawe ubundi ugende. Nawe ubundi ntabwo nari nabimenye, unyihangane. Ni ukugufasha ibifuka, humura nabifashe, nta muntu ubikoraho rwose. Kumfasha navuze ntabwo ari ukumfasha uwo mufuka, ahubwo kumfasha navuze ni ukumfasha ukampa udufaranga cyangwa se ukampa utwo kurya ngashyira abana banjye, kuko inzara irenda kubica do. Ngagufunguza nkubwiye ngo ni ukunywa udufaranga ukampa ibyo kurya, gicucu gusa. Ndaguha ibyo kurya se mbikuye? Ibyo byana byapfuye tukabishyingura. N'ukuntu nakugannye numvishije kuri pasiteri. Insengero barazifunze kandi ntibagitura. Ngaho mbabarira urugendo. Nta n'udushyimbo two kurushya? Urushyi rwo rurahari. Warumaye se byibura nkajyana urwo? Igira hino ndugu. Ni ubwa mbere nabona umuntu wisabira urushyi. Uragasaba imbwa ikinono wabwaho. God have mercy upon us. Ja, wabyutse nabi burinda bwira. Wambaye we, uraza unkata wowe, uranyose. Sorry rwose patoro, ntabwo nabishakaga. Umva, reka nkubwire wakiringanya, usanze uyu munsi naramutse neza kuko mba nkongeje n'umugeri. Ahubwo patoro, hari ikintu nashakaga. Mwongeze umugeri n'ingumi, wamviriye aho koko. Nashakaga ngo mufungure. Ingufuri ziri mu mutwe wawe zo nazigufunguriye. Ibyo kurya ndi kugusaba. Karya amazirantoki ariko sha mwaratese. Mwana yanjye, uyu munsi wasanze naramutse neza, ntabikubwiye. Basi se wanyihereye kuri utwo tujanga uri gweke? Gahabwa ivu n'uburozi. Ariko mwana, umuntu ukuze nkawe uracyafite amashereka mu kanwa. Ariko mwagira impuhwe muvane. Bamubwire wakinyogotewe, ngize impuhwe sinanazigirira nawe. Umuntu uri gusabiriza, ufite amaboko abiri, ufite amaguru abiri, nta n'ubwo uri impumyi. Ubu wabuze amaboko yo kujya gukorera ibyawe? Umva, reka nkubwire wa musore we, uyu munsi wasanze naramutse neza, ubundi nari no kukunya mu maso. Nta n'ijana? Kandi sha ndagukubitira mu maso yanjye. Basi mutwo tujanga twonyine ndahita ngenda. Akira umve mu maso, genda genda. Abantu baratese koko, nta kirango bagifashe.